Ndumva nshaka no Iriya nkuru rero nari navuze ko nuza uzayinsubiramo turi kumwe. Biratandukanye. Uzi ko nanze kubyumva utabimbwiye amaso ku yandi. Niyo mpamvu nanjye ngeze mu rugo nkavuga ati kuba ngukumbuye ni kimwe, ariko no kukubwira ko iwacu bakwiteguye None se nk'umukwe. mu rugo iwanyu bavuze ko banshaka koko? Chéri wanjye, mama wanjye yarambwiye ati ndashaka umukwe, ndashaka uwo mukwe kumubona. Noneho yarabimbwiye nkajya muri amaso, mama urishora, arambwira ati mwana wanjye, natekereje usanga ibyishimo byawe nibyo byanjye, ndashaka kumuzanira uwo musore, nkamureba, nkamuguha. Ahubwo turakora ubukwe, ntabwo dukora. Mana yanjye, ko numva ibyishimo bigiye kundenga se? Chéri, reka nkubwire, nanjye nyine mbere numvaga bidashoboka, ariko kano kanya kuba mama wanjye yaravuze ngo yego, wumve yuko nyine umfite nk'umugore wawe. Mama wanjye yarambwiye ati ni ukuri umuntu wakunze arakumbaza, ndamugusobanurira, arambwira ati niteguye kugushyigikira mwana wanjye. Ubu ndumva nishimye, ubu tugiye gutangira twitegura. Ego ko ahubwo camarade baramukibona, tumukubitiye inkuru, mubwiye ati harahiye, Noneho tugiye ni i Kigali. n'amahirwe kuko mfite amafaranga, ndimo None se ndacuruza. mbonye ahubwo wari ufite imiba y'inkwi ndibu. Mvuye kurangura. Za wa mugabo se? Mvuye kurangura inkwi, ubwo izi ngiye kuzifata nzimujyanire, ampe amafaranga, nsubireyo njye kurangura Bisobanuye izindi. yuko bya biti mwari mwarashije na camarade mwabimaze? Ibyo bitwarabima, ndi kukubwira ngo mfite amafaranga. Uwo mugabo wanjye yabaye umuki? Mfite amafaranga chéri, ubu ntabwo bamfite. Yesu, ni ukuri kw'Imana niba Nta nubwo ugira n'amatsiko nkubwira amafaranga mfite se? Aha chéri, mbwira. Ubu Mbwira. kugeza ubu mfite 70,000. Bakunze b'inzira y'umusanda bashushijeho muri gusa, mwamaze kubona ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byajya, mwamaze kubona ko noneho ahangaha wita Emile yamaze kwishima, Emile yamaze kwishimira ibyo Anita mubwiye. Ngira mwumvishe ko Anita mubwiye ati mu rugo bamaze kuba wakwemera yuko wahaza, ubu ngubu tugiye kuba twagenda njye kukwerekana. Wise wumva ko ahangaha bita Emile yishimye cyane, ndetse Emile ahise abwira Anita ati ubu ngubu mfite 70,000. Urumva ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byahindura isura, kubera ko mwamaze kubona ko ahangaha kwa Nyirantambara wa muhungu ngo ni ariwe afite amafaranga menshi cyane, ndetse yemeje no kuba yatanga 5000 by'idolari byo kuba yafasha Rugemwa. Ese mubona uyu Emile azatsindira uno mukobwa Anita? Nawe ushobora kujya muri comment ukagira ijambo rimwe ubwira Emile, kuko muri kubona ko ahangaha ibintu bikomeje kuba byaryoha cyane kandi ibintu bikomeje kuba byahindura isura. Nawe nimba koko ukunda inzira y'umusaraba koko by'ukuri, kandi subscribe, kandi yuko no kujya muri comment ugira ijambo rimwe ubwira Emile, kuko ahangaha muri kubona yuko ibintu bikomeje kuba byaryoha kandi ibintu bikomeje kuba byahindura isura. Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Noneho kangana navuga yuko uwo bita Emile agiye kuba yajya mu byago bikomeye cyane, kandi Emile agiye kuba yatungurwa cyane cyane yuko Emile atazi yuko uno mukobwa yakunze, uno mukobwa Anita, ari umukobwa wa Nyirantambara. Ese bizagenda bite umunsi Emile yabonye ko uno mukobwa akunda cyane Anita ari umukobwa wa Nyirantambara? Bizagenda bite? Noneho ko navuga yuko ibintu bigiye kuba byahindura isura, kandi ibyo benshi mwe mutegereje, ibyo benshi mwe mufitiye amatsiko, mugiye gutangira kubona, kandi mugiye kubona ko ino filime yacu igiye kuba yagana ku musozi, dore ko navuga yuko n'uwo bita Rugemwa nawe agiye kuba yafata umwanzuro ukomeye cyane namara kubona uwo bita Emile ndetse na Nyirantambara bagiye gutungurwa no kubona yuko Anita yakunze umwanzi wabo ukomeye cyane, ndetse ari we wanagiriye nabi mama we. Ese noneho bizagenda bite umunsi Nyirantambara yabwije Anita ukuri, akamubwira yuko uyu Emile yakunze ari we wabazonze, ndetse ari we wanakubise mama, akamugira ko ari we wanamuvunye akaguru? Ngira ngo abonye ukuntu Nyirantambara bamugize, ngira ngo abonye ukuntu Nyirantambara bamuvunye akaguru. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Noneho kanga wowe bita Emile agiye kuba yagira kwa Nyirantambara, cyane yuko Emile nawe atazi yuko uno mukobwa ari uwa Nyirantambara. Ese biraza kuba byagenda gute umunsi uyu bita Emile ari bwaze kumenya yuko uno mukobwa yakunze cyane Anita ari umukobwa wa Nyirantambara? Noneho ko navuga yuko ibintu bigiye kuba byaryoha, kandi navuga yuko ibintu bigiye kuba byahindura isura. Noneho kanga kwa Nyirantambara hagiye kuba hakwaka umuriro, noneho kanga kwa Rugemwa hagiye kuba hakwaka umuriro. Ese noneho uyu wita Emile ari bwaze kuba yabyifatamo gute? Emile ari bwaze kuba yagomba gukunda uno mukobwa Anita? Ese Anita nawe namara kumenya yuko uno muhungu yakunze Emile ari umwanzi wo bukomeye cyane, ndetse ari nawe ushaka kuba yafungisha, ari nawe ushobora kuba yafungisha Rugemwe ndetse na Nyirantambara, araza kuba yaguma kumukunda? Ese noneho bigiye kuba byegera bite, ko twabonye yuko hano ari n'umuhungu w'umudiaspora bita ari nawe ukunda Anita cyane, kandi yiyemeje kuba yatanga buri kimwe cyose, ndetse yiyemeje no kuba yamena amaraso kugira ngo asigarane Anita? Biziraza kuba byagenda bite? Ndabizi ko nawe ufite amatsiko menshi kandi nawe ukomeje kugenda wibaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Gusa ndakugira ngo ubwire ko noneho ugiye kuba washigwa amatsiko, kandi ibyo byinshi uri kubaza kuri ino filime zirimo saha, kandi byinshi ukomeje kugenda wibaza byose ugiye kuba wasobanukirwa, dore ko twamaze kubona yuko ahangaha uwo bita. Uwo bita Cyusa nawe akomeje kugenda yibaza uburyo azatwara umwana wa Isimbi. Ese bizagenda bite? Isimbi azemera kuba yaherekura umwana we? Isimbi azemera kuba yatanga umwana we ngo bamujyane muri Amerika? Dore ko akomeje kubona yuko ahangaha bita Isimbi akunda umwana we cyane, kandi uwita Isimbi atakwemera kuba yarekuza umwana we. Ese azemera kuba yamutanga? Azemera kuba yamurekuza? Dore ko twamaze kubona yuko na papa Cyusa nawe yagiye kuba yagerageza kubyumvisha Rugema kugira ngo bagerageze kumva yuko wenda Anita yatanga umwana we akazajya kubaho neza. Dore ko twamaze no kubona ko ahangaha Nyirantama ndetse na Fabiola nabo ndetse na nyina Rugema bakomeje kugenda bibaza, bavuga ati: "Se Anita azabasha kuba yatanga umwana we? Azabasha kuba yamuhereza hariya kwa Nkubito kugira ngo babashe kuba bamujyana muri Amerika?" Kuko barabizi neza yuko umwana wabo aramutse agiye muri Amerika ibintu byangira neza cyane. Ese Anita wo, ese Isimbi we, ni irihe jambo wabwira Isimbi? Nawe ushobora kujya muri comment ukagira ijambo rimwe ubwire Isimbi. Se urabona Isimbi bikwiye yuko arekura umwana we? Urabona Isimbi bikwiye yuko atanga umwana we akamuhereza kwa Nkubito bakamujyana muri Amerika? Ese ubona bikwiye yuko Isimbi yakwemera kuba yatanga umwana we? Ushobora kujya muri comment ukagira ijambo rimwe ubwira Isimbi, cyangwa ukadusigira igitekerezo cyawe muri comment, kuko igitekerezo cyawe ni nk'ukomeye cyane kandi ni ibintu bidufasha cyane, kandi nibikomeze kutwereka yuko mwadukurikiye kandi mwakomeje kugenda mwishimira ino filime Inzira n'Umusaraba. Kandi kuko nawe ukunda Inzira n'Umusaraba, kuko niba nawe uyikunda by'ukuri, nyaboneka ntiwibagirwe kugenda udakanze subscribe. Ugenda ukanze subscribe kugira ngo tujye gukomeza kubana kandi dukomeze kugenda dusobanukirwa neza ino filime Inzira n'Umusaraba. Kandi wibuke no gukanda like kugira ngo ino video ikomeje kugenda igera kuri benshi, kandi benshi ukomeze kugenda basobanukirwa byinshi bari kwibaza kuri ino filime Inzira n'Umusaraba, kuko ndabizi yuko ari benshi mwagiye musigarana amatsiko, kandi ari benshi mwagiye musigara mwibaza ibintu byinshi kuri ino filime Inzira n'Umusaraba. Gusa ndagira nkubwire ko noneho ahangaha agace kagiye kuza, noneho kagiye kuza noneho kandi kagiye kuza ari rurangiza. Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Noneho ko navuga yuko ibintu bigiye kuba byegera, noneho ko navuga yuko ibintu bigiye kuba byahindura isura, noneho ko navuga yuko ahangaho bita Emile nawe agiye kuba yatungwa cyane. Emile ari bwaze kuba yatungwa no kubona yuko umukobwa yakunze cyane, umukobwa yihebeye, umukobwa yapfiriye, umukobwa yumva yuko adahari atabaho, ari umukobwa wa Nyirantambara. Kandi murabizi neza ibintu uyu bita Emile yakoreye Nyirantambara. Ngira ngo ubonye ko Nyirantambara asigaye agenda acumbagira. Ngira ngo mwabonye ko Nyirantambara asigaye ari ikimuga, kandi byose navuga ko ari Emile wabikoze, navuga ko ari Emile wakubise Nyirantambara akamugira kuriya. Ese we niyo nama wagira Anita namara kumenya ukuri kose, Anita namara kumenya yuko umuhungu yakunze ari umwanzi wabo ukomeye cyane, ndetse ari niwe wagize mama we kuriya, ndetse agashaka no kuba yakwica mama we? Gira ijambo rimwe nawe ubwira Anita, inama wamugira. Ese Anita ari bwaze kuba yaguma gukunda Emile? Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Nuko navuga ko noneho ahangaha ari benshi mubyiteze, kandi ari benshi mufite amatsiko menshi, kandi ari benshi mukomeje kugenda mwibaza muvuga ati: "Se noneho bizagenda bigute umunsi Emile yageze kwa Nyirantambara?" Noneho kandi navuga yuko umuriro ugiye kuba wakwaka. Mumaze no kubona ko ahangaho bita mama Iribagiza nawe yiyemeje kuba yakwihora kuri Rugema. Mama Iribagiza nawe afite agahinda ndetse n'umujinya mwinshi cyane. Yamubonye ko ahangaho bita Nyirantambara asigaye yanga umwana we ku rwego rukomeye cyane, ku buryo asigaye amubona akabona yuko ari Rugemwe, akabona ari Rugemwe uri kumugenda imbere. Ese bizagenda bite? Uyu mwana wa Rugemwe ndetse na mama Iribagiza bizarangira gute? Se mama Iribagiza azagira hakuno n'umwana we? Ndabizi ko nawe aricyo kintu uri kwibaza, kandi aricyo kintu ufitiye amatsiko menshi muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Gusa nagiye ko noneho ahangaha navuga yuko ibintu bigiye kuba byaryoha, noneho ibintu bigiye kuba byahindura isura. Nyamuneka rero, nimba nawe warayicikije cyangwa ukaba utagikomeza kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, nagiye ko noneho ahangaha igiye kugira noneho ari uburyo gusa, kandi igiye kuba yagana ku musozo. Byinshi ufitiye amatsiko kandi byinshi ukomeza kugenda wibaza cyane kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, kandi benshi mukomeje kugenda mwibaza muvuga ati: "Se Rugemwa ibyo bizarangira gute? Rugemwa na Nyirantambara ibyo bizarangira gute?" Rero yabwiye ko noneho ahangaha ubu navuga yuko umusaza wa Iribagiza agiye kuza yacaginze umujinya. Ngira ngo babonye ko yasezeranyije mama, akamubwira yuko agomba kuba yakora uko ashoboye akihorera kuri Rugemwa ndetse agafungisha Rugemwa. Urumva ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byaryoshye. Ese noneho Rugemwa azabasha kuba yacikira? Rugemwa araza kuba yakora iki? Cyangwa Rugemwa nawe agiye kuba yashaka ukabona ahungira hanze? Rugemwa nawe agiye kuba yashaka uko agenda kugira ngo atabasha kuba yakurikirwa n'inzego z'umutekano, kuko ahangaha ibintu Rugemwa yakoze ni ibintu bibi cyane. Kandi Rugemwa ubwo yahabwa amafaranga kose, uko yafashwa kose, n'ubundi bizarangira afashwe. Ngira mwabonye ko uyu no muhungu w'umudesipora ngo ni Are yabwiye Rugemwa ati: "Icyo uzashaka cyose, icyo uzansaba cyose nzakiguha, ariko mbashe kuba natsindira Anita, Anita abashe kuba yaba uwanjye." Ese noneho bizagenda bite? Noneho ahangaha ko twamaze kubona yuko bita Emile agiye kuba yagira kwa Nyirantambara, navuga ko Nyirantambara kuba ashaka kureba umuhungu Anita akunda ari ukugira ngo bamenye uwo muhungu ni muntu ki, bamenye ngo umuhungu ameze ute, ubundi bamenye n'ahantu atuye kugira ngo babashe kuba bamwica. Ngira mwonye ko ngo bita Nyirantambara yabwiye Rugemwa ati: "Ndashaka ko yuko uriya muhungu nawe tumunyuze, kuko abo twishe ni benshi, abo twanyujeho ntabwo ari bake, ndashaka ko nawe tubasha kuba twamucishaho." Ese bizagenda bite? Emile ari bwaze kuba yabyitwa. kubyitwaramo gute? Ndabizi yuko nawe aricyo kintu ukomeje kugenda wibazaho, kandi ndabizi yuko nawe aricyo kintu ufite amatsiko menshi cyane. Nawe ndabizi yuko aricyo kintu ukomeje kugenda wibaza cyane kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Gusa ndagira nkubwire ko noneho ahangaha navuga yuko ibintu bigiye kuba byaba uburyohe, kandi ibyo mwari mutegereje muri benshi, ibyo mwari mufitiye amatsiko, mugiye gutangira kubona yuko bigiye kuba byagaragara muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Babwira ati ni ndanganshoyeje njye mwabonye kuri mikoro, ushatse wanyita Tiki Blaze. Ndabakunda cyane. Mbere yuko nsoza, nyaboneka nimba koko uri mushyashya kuri ino channel yacu, niba nawe uri mushyashya ugeze ahangaha bwa mbere, ntugende utankandiye kuri subscribe kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubagezaho byinshi cyane, mukomeze kugenda mwibaza kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, kandi dukomeze kugenda dusobanukirwa neza byinshi, mukomeze kugenda mwibaza kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Ndabakunda cyane kandi baza ku mutima. Ciao ciao, ite Imana ibarinde kandi turi kumwe. Ciao.